Uyu munsi tugiye kureba icyo bita facts about human, cyangwa se ukuri ku bijyanye n'umuntu cyangwa se n'ikiremwamuntu. Reka uyu munsi rero dukomeze. Twagiye bacteria zo mu mubiri wawe wose, uburemere bungana n'amapawundi 4, ibyo bingana n'umwana ukivuka. Ubwonko bukoresha 20% bya oxygen iri mu mubiri wawe na karori. Iyo impinja zivutse zibona amabara y'umukara n'umweru gusa. 75 by'umubiri wawe ni amazi, ariko 80% by'ubwonko bwawe ni amazi. Muri rusange ubuzima bw'umushatsi wawe ni hagati y'imyaka 3 n'7. Amenyo atangira gukura mu mezi 6 umaze kuvuka, cyangwa se mbere y'uko uvutse. Umushatsi wawe biragoye mu by'ukuri kuba wasenywa na aside. Igitsina gore gihumbya inshuro ebyiri kurusha uko igitsina gabo kibikora. Umutima ushobora guhindura uburyo utereramo ugereranyije n'umuziki uri kumva. Mu buzima bwawe bwose uzatunganya amacandwe ashobora kuzura pisine ebyiri. Iyo uri kujya wihuta cyane, kumva biragabanyuka cyane. Murakoze cyane wowe urebye iyi video kugeza nonaha, ndagusaba gukora subscribe niba aribwo bwa mbere urebye iyi video, cyangwa se urebye video kuri iyi channel yitwa Light TV 20. Murakoze cyane. Niba hari utundi wumva twakongeraho, mbwira muri comment.